hari abantu bakora ubukwe ugasanga intego bafite itandukanye niyo iri akapo ifite kimwe nuko ushobora gusanga muri mariage ko muri babiri intego zanyu muri iyo mariage mutazihuje rero bayifukoze kugira ngo bereke ko abana bo ku muhanda bashobora gukora ibintu abantu badatekereza niyo mpamvu rero iyi parikuru uyibona kuri ukabona umuntu asimbuza itaje ni ibintu umuntu abatekereza uvuga ati ibi bintu ntago bibaho na magini kuko abantu benshi bajya babimbwira ngo ndi umurozi ngo na magini ariko ubwo nibyo njye kubaza ngo umukecuru wawe yakoraga iki umukecuru ngo numve ko isuku igira isoko ariko najyaga nyoberwa impamvu ba DJ batavuga cyane iyo bari hano naho haje byawe bizakubaho oya nta boro mani bumva amagambo yashize ivuga oya walahi nusa yo ngari kuvaye aya ni make ntuza isanzwe umukecuru wanjye we bambwiye ko nawe yari umuntu nyine uri sharp cyane yigeze kumbwira ko nawe yigeze kujya gukora siporo ahantu iyo nkuru yarayimbwiye sibyo ko umuntu aba adafite ukuntu abibwira abantu ariko yigeze kumbwira hari igihe yagiye mu ibarizo ngo akora iki imbere Choice Live. DJ Phil Peter. Pop, Ah, yeah, man, now you're talking because I'm not even going to go to the hospital. I'm going to go to bro. I'm going to go to the hospital. Yeah, anyways. Murasha ko muhindukira mbaye wore ndi inyuma. Oya, turashaka kureba ukuntu ukora scratch. Unyohore. Turashaka ukuntu ukora, turashaka ukuntu ukora scratch. Ndabatumiye muzaze ejo kuri Green Lodge mu birebe. Uyu munsi harya ntabwo uri bukore. Oya. Uyu munsi nakoze ariko urabona ko ndi mu kazi hano. Uyu munsi nakaruhuka nta n'umuntu uri gusoma. Oya, ndi mu kazi. Oya, turi kuvuga ko uri buze gucurangira. Nta n'umuntu uri gusoma. Ubuze ndi kugirana. Uri gucurangira no mu kazi. Kano kazi ntabwo gahemberwa uri gukora, urabizi? Harya ngiye bipfa ko ari akazi bipfa ko ari akazi ya ni fresh byatari rero nuko twinjiye nizere ko gahunda za Isibo TV zabaryoheye kuva kuri takeover muri ino minsi bari kugenda kuri tele babwira abantu ibintu byatunywere twirinde sida n'ibindi bigiye bitandukanye hanyuma se ubwo ka fanta kajemo gati niyo ugomba kunywa rese none se baba barimo barananywa baba bari no kunywa ntari baranabafotora baranabafotora bahana video bajyana na DD Studio cyane didi studio kabisa mu mujyi kwanda mujye babamanutse kumona video za takeover ziba zidasa neza buriya ni didi studio oya didi studio irafotora ni amafoto gusa ubwo rwose kuba ko video zaturutse za izivuye rwamagana ariko nawe yezu utameze neza ntacyo mvuze ntiteranya ariko ngiye rata mbabwire yuko ushaka amafoto meza wajya muri didi studio Brandon hano mu mujyi muri etaje yo kwanda magiye muri floor ya mbere cyangwa muri barankubitishije ariko najyaga nyoberwa impamvu ba DJ batavuga cyane iyo bari hano naho haje byawe bizakubaho oya nta boro mani bumva amagambo yashize ivuga oya walahi nusa yo ngari kuvaye aya ni make ntuza isanzwe ubu ntakuru ntagize nisunitse ko ubundi ngewe ngo ntanamagambo menshi ariko ndi bubatindire uzi ko memba nashyizemo cyangwa kuteri zituma umuntu aba agomba kumva gusa agaceceka kameze kuri vibe z'aba DJ zitaba zimeze nk'izaba y'amakuru bari kuvuga utuntu twinshi n'abanyamakuru nabo baba batandukanye usa wajya cyane hari abavuga n'abatavuga ni hatari yes ngira ngo rero Brenda yatubwira amwe mu makuru turi buze kugarukaho cyane yuko dufite uyu munsi Friday abari vibe nyinshi zitandukanye abatumirwa benshi ariko kandi tuba tugira ngo dutangize abantu weekend ntabwo rero batangize abantu weekend ubakonjesheje tubwira amakuru makeya hanyuma twakira abatumirwa bacu ba mbere bageze muri studio za Isibo TV amakuru ya mbere ni uko Hailey Bieber yamaze gushyira hanze amafoto ya Baby Bump we na Justin Bieber bamaze igihe kinini bashakanye ariko ntabwo bafite ntabwo bakibarutse ariko ngo bagiye kwibaruka imfura yabo ikindi kintu ni uko muri u Rwanda rwashyizwe rwahawe umwanya waryo wabwo muri festival de Cannes festival de Cannes ubu ngubu rwose u Rwanda rumeze neza rufite uruhare rwabo cyangwa se umwanya wabo wo kujya bagaragaza itara zabo yego ni menshi cyane ni amakuru menshi cyane ngira ngo rero ikigomba gukora ntujye kureba screen yawe ariko rero twakira abantu bacu ba mbere
Yeah, yo beat nanyikumbuye. Igikorera umunsi bya Atari. Abantu tujye kwakira ntago basanzwe Brenda. Buriya ujibona abantu bajya mu mago talent n'indi bintu bigiye bitandukanye. Uko nari gukora ibintu by'ibitangaza. Kuko n'ibitangaza ntago bibaho. Ariko mu Rwanda naho hari ibintu nyine bihakorerwa utakeka. Ndagira ngo kuri control banshyira aka video gatoya. Umbwire niba biriya bintu byaba biba mu Rwanda. Sibyo? Twagiye. Mugiye bari kugashaka. Banza umbwire gatoya. Ubundi nitegeka ko abantu bakimara gukora ubukwe bagomba guhita babyara. Nagari itegeko. Aka video baba bari kugashaka. Nagari itegeko babo. Okay, wenda ushobora kugira society pressure. Wenda n'umuryango ukagutera pressure y'uko bakeneye umwana cyangwa se umwuzukuruza. Cyangwa umwuzukuru. Ariko ubundi ntago ari itegeko rwose kushaka guhita ubyara. Peter, wabyumva ute? Numva ko ibyo Brenda avuze nibyo. Ariko mu buryo buri rusange ngewe byaterwa na papasi ya mariage yanyu. Icyatumye mukora ubukwe. None se ugarutse kuri ya ngingo ya Scovia yavuze ko arya. Ara orega ntabwo iri rusange. Hari abantu, hari abantu bakora ubukwe ugasanga intego bafite itandukanye niyo iri akapo ifite. Kimwe nuko ushobora gusanga muri mariage ko muri babiri intego zanyu muri iyo mariage mutazihuje. Ugasanga umwe yakoreye kubaka famiye ashaka kubyara undi agasanga no gukemura akararike nako kari mu byamuteye gukora mariage. So ugasanga n'umuntu ukomeje kubikora atari cyo cyamuzanye mu rugo yarashakaga famiye ariko kuko mugenzi we abikunda kandi barasezeranye ku mana mu bibi no mu byiza gufatanya gukemurirana ibibazo agakomeza kubikora nawe. So ntekereza ko biterwa na papas kandi n'ubwumvikane ariko itegeko ntago bishobora kubitegeko kuko abo bantu babiri ubwabo nibo babyumvikanaho cyane ko hari n'igihe mubishaka ntibishoboke. Ejo nari ndi kuvugana hari umuntu twari turimo kuganira ambwira umutipe w'umushuti we ngo iwabo bashyira kuri pressure ngo akore mariage. So noneho umutipe ngo akabwira uwo mujama nyine akamubwira ati se ubu mama ko abambwira ngo nkore ubukwe urumva aragira ngo niba ndwaye sida nzabimubwire ko aricyo gituma ntashaka yashatse uyirwaye se bakisungana ese wajya guteretera kwa muganga cyangwa bafatira herive ugomba kujya aho batonze umurongo nawe ubwe kandi bayifata ari ibanga ushobora kugerayo ntumenye umuntu ko ariyo yaje gufata ubwo ndumva babu yabanza agashaka ko itera bakunda ko umuntu ugahita ubahuza ntibazajya gutesha umutwe urikumva ahubwo gushyira kuri pressure ngo byara ngo nyuma yo gushaka ngo ntabwo yabyaye kandi wenda uragezeho zikaba amazi njyewe nzabajama inzozi nyine zikaba amazi inzozi mwari mufite zo kubyara ugasanga burya n'amazi ye bikanga hari igihe n'ibintu byanga nicyo navugiye ibyo ngibyo hari igihe ibintu byanga hari umujama ngenzi yarambwiye ngo urumva byaramunaniye kurarana n'umuntu uwo ari we wese yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa byaramunaniye kugira umuntu ararana nawe nta mikandagirana n'ubundi mu kinyarwanda wagize ngo inama iragufonyora ugasanga mwamusaranye ngo shaka ni nk'uko mubwira umuntu ngo ko atabyara ugasanga nabyo wenda byarananamunaniye inzozi zamubonye amazi neza ase uratinda gushaka wanashaka bakagutera proshe yo kubyara wamara kubyara tizana n'uwa kabiri ariko abantu nibo babyitera abantu nibo babyitera the moment wemeye kubaho kuri comment z'abantu ugende ku by'abantu bavuga uba wikozeho ubereho ubuzima bw'abandi rega nta n'ubwo aka video ntibakabonye bro bakabonye aka video bakabonye ngo nimba bakabonye bakadushyiriramo Brenda akatubwira niba biriya bintu abona bishobora kuba mu Rwanda bashobora no kukareba muri kukavugiramo ntabwo ari ngombwa yuko mukareba ibintu najyaga mbibona kuri TikTok najyaga ari ukuntu beditinga uzi mukarebye noneho nka papa ari hariya ku ruhande na Brenda ari hariya mumeze nk'aho muri kukareba biriya bintu urabona ikibazo mwaba mumeze nk'abayebana tunarebanye yaba ari fureshi ariko biriya biboro uriya muntu igakereka abikoze live mari nanjye nicyo kintu mba none se abaye editinga nanjye nibyo bintu uri gukeka bikaba nka za filime z'abahinde hari akandi nashyira umuntu akandi abaye editinga reba nka ziriya filime z'abahinde ahubwo se nkoze babo reba hariya haboro si byo oya ari he yesu we tu ni inyahuku neza neza ahubwo ikintu ngiye nibaza ni ukuntu nkari bishobora kumenya ahantu bateye inzu ntimenye aho ishaka amakuru urumva ukajya gushakira ahandi hantu ikaba yajya gushakira ahandi hantu maze agatuma umujura yasimbutse agwa mbese umuntu usimbuka ntimusanzwe mumubona barirwa bajya kubereza ahandi hantu
bintu nanye narabibonye navuga tu n'umusore bizamuka. Ariko mba urumbwira asimbuka hari na ambulance. Asimbuka hari na ambulance. Ya yagize ikibazo. Yewe data we ambulance se ivura n'abapfuye. Impamo y'Imana. Nago ngabonye story se y'umuniga ngo bashyinguye mu ruhango. Ngo bwacya bagakubitenera street ari kurya rege. Ariko ubundi wacu mu ruhango abudukorye. Yego. Wacu mu ruhango. Nawe mbabona utari woje. Wacu mu ruhango utawuni kabisa abudukorye. Nawe mbabona utari original. Utawuni abudukorye. None haba inzoga bita cunga umuntu. Urayumva cunga umuntu. Iyo wayinkweye urukumva uri kugenda ugahita ubona nk'igikitsi ugatuba gutira n'umuntu tu turiya muniga agiye gukora ikihari cunga umuntu ndamucunga mpaka kugira ngo cunga umuntu ni ukuza kwirinda ko mukanya kaba kari imbere waza kuba wibaza ngo sinzi ngungize gutya na gutya uwo ngo bawita umumanura ariko umanura iki babo pressure izi kwa kuniba rokibaza mura pressure yirazi kawe umanura pressure Ya mu tipe rwabona ga mu video. Wabona ga ibitangaza. Ubu ngubwo yicaye muri studio za Isibo TV yitwa Monster, ni umusore w'umunyarwanda ukora ibintu bitangaje. Benshi bajya babona ama video yagiye atandukanye ariko twe The Choice Live we support talents kandi we promote talents as usual. That's why rero twavuze reka tumuzane turebe niba bireye nuko kubibaho. Atari edit. Atari napfiye nk'uwo mu ruhango wenda akaba ari video zizasigaye. Nabyo birashoboka. Tugwaye kazi muri studio za Isibo TV Monster. Umeze neza? Ntabwo wavunitse? Ebye ukuntu meze nta kibazo. Ariko nabwo tubwira ko neza kwekereza. Nta munsi abikinishije ukavunika. Ari giye tujye tugwa ariko kubera ko ni sport yingi sinzi niba mwaragiye muri za Red Bull. Ni sport ukora ni sport iri risque noneho abazungu impamvu iyi sport bayicreatinze ni abantu bari kuri street. Urabizi Damian urabakenye B13. Baje kuyifunga. Damian Garcia. Damian noneho uriya David Berry bakoranaga ufite amatatuwaje niwe waje kuyivumbura n'indi timu yitwa Yamakasi rero bayikoze kugira ngo bereke ko abana bo ku muhanda bashobora gukora ibintu abantu badatekereza niyo mpamvu rero iyi parikuru uyibona kuri ukabona umuntu asimbuza itaje ni ibintu umuntu abatekereza uvuga ati ibi bintu ntabwo bibaho na magini kuko abantu benshi bajya babimbwira ngo ndi umurozi ngo na magini ariko ubwo nibyo njye kubaza ngo umukecuru yakoraga iki kugira ngo numve ko isuku igira isoko umukecuru wanjye we bambwiye ko nawe yari umuntu nyine uri sharp cyane yigeze kumbwira ko nawe yigeze kujya gukora siporo ahantu iyo nkuru yarayimbwiye si byo ko umuntu aba adafite ukuntu abibwira abantu ariko yigeze kumbwira hari igihe yagiye mu ibarizo ngo akora iki imbere yakubwiye ko yakoze iki imbere afite imyaka ingahe umukecuru yari afite nk'imyaka muri 12 gutyo aho ngaho yarayimbwiye ndaseka cyane yatubye iki imbere mu ibarizo yakoze mu ibarizo urumva nahise mvuga ko ibi bintu koko impamvu ndi kubikora hari ahantu nabikuye ku maraso ya papa cyangwa aya mama so ntabwo ari ibintu bisaba yuko ujya kubyiga cyangwa se bagufasha kubimenya ni ibintu wisangamo ugasanga urabikora iyi siporo ubundi ukuntu imeze mbere nyine twajyaga tubireba ku mavideo nk'iyo filime ya B13 tukabyigana ariko ntitubikore neza nk'uko bari ababikora bo hanze rero 2020 nahaje umuyobozi ku isi uyobora zino siporo zibona muri olympique bikaraga ku mabare n'ike azinaha rero abona dufite talenti anyemera kujya muri olympique ariko 2022 nibwo naje kujya muri Tokyo none ngeze yo bitena talenti mfite abakinnyi bari ku rwego mpuzamahanga bariya mubona bo muri Red Bull barankunda cyane barambwira bagomba kunshayeringa squeeze niho rero naje kuziga ko nagari siporo ubona gutya gusangura yize bisaba kumenya gutekereza nimba ugiye gusimuka nk'ari ahantu wabonye ukaba washyiramo ibitekerezo nagari ugupfa gukora byaba ari ubwiyahuzi ariko uba ugomba kubuza n'imibare kugira ngo uzaba uvuga uti ngomba gusimuka ku yindi etaje kandi kuko ubuze nk'agastep kamwe wahita ugwa kandi musimuka ahantu harehare imibare buriya ntibibafashamo wari umuhanga cyane mu ishuri mu ishuri ntabwo kubera gukora siporo nyine aba yita kuri siporo nakundaga kwita ku masomo nka geography na biology n'indimi kugira ngo bizamfashe kuba na communicatinga n'abantu ariko mu mibareho ntabwo navuga ko ndatsinda kuko nari ni gufokatinga kuri ibyo bintu bizamfasha rero imibare n'ubundi umuntu uwo ari wese abasanzwe ayifite
na kubera ko urabona bira bintu bya acrobatics urabizi bino turya imiriro iri kwaka eh bira bintu rero bisaba kuba uzi physique eh rero ni ibintu biri karimano ariko iyo mibare ni ibintu wishyiramo nkawe nk'umuntu utekereza ukavuga ngo hano hantu ndabanza amapime ndebe nimba nasimbuka none nze gukora izo sport yego ngira ngo wenda twese tunabyinjiramo direct ariko umuntu ashobora kwibaza dusanga tuzi amasport agiye atandukanye tuzi karate kung fu abakorobasi nk'uko wabivuze biri byo umuntu aba yizi iki acrobatic umeze neza sawa komeze ikibazo acrobatic nayo tuyizi ku ruhande bisaba kwiga iki kugira ngo ube wakora ibintu nka biri kugira ngo ukore bira nuko nge nya mbibwira abantu hari ikintu gikomeye cyambere kugira ngo ukore uramukino bisaba kumenya uburiwe kumenya ko uri umunyarwanda nago umera nk'abandi rero nicyo kintu cyambere kugira ngo nge gukora bira bintu namenye amateka yaba y'umwami nimba mubizi muri filime nakinye yitwa aba pampe nakinaga ndi kivejuru naje kureba story nsanga umwami w'u Rwanda wa mbere gihanga ngoma ijana yari kivejuru ibyo bintu rero kugira ngo ube wakora bira bintu ubikore nyine kuri bisaba kumenya uwuriwe ukamenya n'impamvu uri kubikora guhara abantu benshi babikora bavuga ati nuko umustari ibintu biraho gusa rero ubwo nicyo kintu nakubwira ko bisaba kumenya uwuriwe noneho ubundi yego ugakomerezaho none se wabitangiye ryari watangiye kubikora ryari izi sport ubundi imbere ndi umwana mu myaka 5-6 nibwo najyaga ku ishuri bakandi nyine umubyeyi bakamubwira umwana wa yavunitse yavunitse gute yarari gukina ngo ari kwiga iby'inyuma kwawe nubwo wigisha ntabwo uba ufite umuntu wakwigisha usanga no mu rugo nkubagana nsimbuka ku mameza no mu ishuri abatica bakaza bagasandika kubyinira hejuru y'amameza nuriye igisenge ibyo bintu rero bagiye babibona ababyeyi bagenda bambwira ati bino bintu bireke bizakwica ariko kubera ko yari imana yanjye nakomeje kubikora nza kuba na mukuru wanjye anjyana muri maison de jeunes ndagenda rero ni gazira sport abona sanzi yo natangiye kubarusha kubera ko yari talent n'umuhate nari mfite nibwo rero naje kugera kure banjyana mu gatenga mfa mu gatenga njya muri niboyi ubu muri niboyi niho turi ubu ngubu rero kuba izi sport za narazikoze nazitangiye bigoye ariko ahantu zingejeje kuba ndaho muri iyo team kuba naragiye mu ndege abantu nago baba babyumva ukuntu kora sport wajya mu ndege ariko izi sport zifite akamaro ese ngo indege igira ubwiherero ngo se umuntu biherere mu ndege bijyayo ntabwo wamenya ibyo ari byo ntabwo bihanuka ngo bigwe hasi ubwo ndi kwibaza hari igihe njya mbona imvura ngo ntabwo isanzwe nta kintu urabona kikugoye utamenya hano kivuye burenda twari turi kumwe kimugwaho niko bijya hemwa nariya nyine ntabwo baba bafite tekinoloji hari ukuntu babikipinga ahubwo si ko njya mbona wenda nka Rwanda amatangazo yo guhayaringa ko narabona ihayaringa abapuranta abantu bakora kuva mu ndege no muri toilette zabo wagiyemo se nagiye muri nuzani Rwanda ya na Qatar ya we ubwo wakoze bya Bibora Costin yakoze mu ndirimbo ubikora mu ndege na ndirimbo ya Costin yitwa ngo niba ari umugisha aririmba ngo ugira gute ngo wikanira aririmba ngo iki nago nibuke umugisha wundi ngo wikanira umugisha wundi maze ukagira gute nibuye nyibuye bibiye mu gahanga ngo ubwo wabikoze mu ndege ni sawa cyane n'undi muvandimwe muri kumwe we ntabwo turabona video ze nyinshi cyane ariko sinzi ibyo se yabibwiye nibyo ngiye kukuvuga kuba yazanye na monster umuntu wazanye na monster nago nawe abasanzwe bro nawe ni karibu uhisange mu kiganiro umeze neza neza kabisa na nane mwanje kugira ngo nakuvuge ikinyarwanda rero kuri kuno rwacu ndakivuga uzi no kucyandika cyane no kukiririmba kuririmba se kuririmba iyo tara nzakumande kumande ni sawa cyane wewe witwa ndese ngiye banyita Marvin Scott niyo mazina nyine ku mbuga zanjye nkoreshaho naho ubundi busanzwe banyita nyine Mugisha Pacific nawe se bira bintu wabishobora nanjye nyine nagize imana nyine nisangamo nanjye muri uriya mukino wa parkour kwa ko natangiranye na Monster nyine kuva kera kuba ko mwebwe nyine mu muzi kuri Monster ariko ngiye mwita Niyonzima nyine aba ni Niyonzima n'ubundi urabona ko ari Niyonzima
ni Niyonzima kwako twatangiranye nyine kuva kera eh ubwo ngo icyo gihe ngenda byibuka njya gutangira sport uwo munsi nayo ndi gukina umupira nyine eh nakundaga kwita Messi nyine ndi gukina umupira mu mwana nyine atsinda igitego ngiye guselebura nyine mita ngenda ahantu hari hari ipine abandi bana bari gukora sport bangoze ikiruhande mu kugikora mbona ndagikoze neza numva ndishimye mu kwishima icyo gihe nahise mvuga ati umupira mva muwe muretse ngenda banza kwako bakoraga bazenguruka nyine uruziga ugezweho nyine akaba ari buza kwipine agakora mitanguma muri ibyo ngibyo noneho nyine hashize igihe ndi gukora nyine nibwo Niyonzima nyine yaje hano twakoreraga aho nga sport yarasanzwe haza gusura nyine abo bana rebe kwako njyewe nakoraga nyine sport bitari cyane ariko aza kubona nyine nkora ibintu bitaye equilibre nyine kuri ya nyine ubona umuntu yafashe hasi amaguru mu kirere abona ndi kubikora bitandukanye no kumangamanga ari byo bitaga kumangamanga cyane byo nyine ni kimwe ariko noneho Niyonzima mbonye arambwiye ati bino bintu byakugirira umumara ukomeze kubikora noneho arambwiye ati nukomeza kubikora nzakujyana mu Gatenga mu Gatenga icyo gihe numvaga ari isi itabaho ubwo niho kwa Karirosi eh niho kwa Karirosi ndavuga ati ntanjye bino bintu ngenda mbibwira mu rugo nyine ubwombwo icyo gihe yambwiye ko yari kwa gatatu niba mbyibuka neza nubwo ari kera yambwira ati kwa gatandatu nzakujyana mu Gatenga icyo gihe nyine yarambwiye ati ngende nitoze arambwiye ati nkore push up nyinshi cyane arambwiye ati kuko abantu bahakurira ni abantu baba barenze gusa ehubwo ngo biransaba nyine kugira nkore kuko ngaragaze ko mbishaka ni sawa cyane monster ibi bintu turi turabibona tubona ama video yawe n'icyo wavuze yuko wagiye muri Japan n'andi yagiye hatandukanye bimaze kukugeza kuki ku buryo umwana wibona iyo mpano nawe bishobora kugira icyo bimugezeho bishobora kumutera kuraje akavuga ati nanjye ngomba kugera kuri biriya urakoze ikintu bimaje kungezaho mu buryo bwa financial nago biraba hejuru ariko ndi gukora imbuga ko igihe najyaga hariya Japan bambwiye ko izi sport ni waba uzikora wikaraga inshuro igihumbi mu kirere udafite imbuga nta kintu umaze kariyeri yawe ibiri zero imbuga ni social media hano social media ariko mwejo bundi BBC yaje kunkoresha interview ibyo bintu rero na Maze Tundre uramuzi ko ni umu influencer ukomeye muri Nigeria yarampostinze rero Maze Tundre uramuzi uyu nguyu bamwita Maze Tundre ariko indi zina Instagram ye iranakomeye ni umuntu ukomeye cyane nabonye ko nanuza ari yakuru yaramupostinze ejo bundi kuri birthday rero Agari tunde ni tunde nago izina rye rirakomeye ariko nta bisokozo ko byogosha rega tuze rero izo abatagira ubwami bari babataye mu ndagamba maze tundere ariko maze tundere byo naramubonye ndavuga ati kabisa yakugoye tazana twice urumva rero kuba yarampostinze abana bari hasi biyo babonye ndi kuri ndi kugera kuri izo platform bakabona ndi kujya Japan kuri nuza kuri platform y'isi ya Zino Sport bibatera imbaraga bakabona ko izo platform ziri kugenda zizamuka nabo babigiyemo bitabapfira ubusa nabo bifite ahantu byabageze none se kuvuga mu buryo buri financial ntarakarenga ngo nta kintu byakumariye buriya gukina mu mujinya w'umusirikare nta mafaranga nta umujinya w'umusirikare amafaranga bamuhaye twayikinnye kera amafaranga arayamaze ariko bitavuze ko amafaranga bayamaye gusa nyine hari igihe yakoresha ibintu urabiza amafaranga ntabwo umuntu ayagumana niyo mpamvu yita niyo mpamvu bayita amahera yaraheze ariko ari kuza yanjye kubaza wari wagiye muri Tokyo muri nuza muri champion cyangwa se muri competition ni world champion yari irushanwa ririmo ririnjiza parikuru muri nuza muri federasiyo mpuzamahanga ya Zino Sport ko ejo bundi muri France tuzajyayo muri ceremony ya olympique kubera ko tuzaba tugiye kuri presentinga parikuru nk'umukino nyine mushya bagiye kwerekana uzajya muri olympique 2028 rero ibyo ni ibintu nyine bikomeye kuba najya hariya yari amarushanwa ari gutegura iyo kuba najya muri olympique ejo bundi umuyobozi uyikuriye kubera hari amarushanwa ari yabaye inaha ariko iyo yari mu by'abakobwa ngira ngo mwarabyumvise
we yaje naha aje nyine bari baje muri ayo marushanwa avuga ko nabo bakobwa bagomba kujyayo arashaka kugira ngo u Rwanda rugere kure ko aza yavuze ko u Rwanda na Japan ni ibihugu byavuye hasi bikaba biri gufightinga bigenda bitera imbere vuba rero yifuje ko u Rwanda natwe twagenda tukagaragaza u Rwanda ku isi yose muri Olympique nawe urabyumva uri hariya bari kuvuga ngo u Rwanda ngiye guperforminga parkour ni ikintu gikomeye cyane rero ni muri ubwo buryo ndikubona time yaducitse I think ko bashobora gufata aga time gato bakatwereka ho nta kintu mushobora gukorera hano live twabatamo hano uyo hatagize cyangwa gatarukira muri kamera twaba hano nta kibazo rika dukore duplinga aga track kamwe bakuremo intebe zabo and then they can enjoy their sauce for a few minutes that's what's up let's go Choice Live.